abaturage nta numwe uzi aho yayijyanaga gusa babonaga ngo afite ibikapu ajyana kuko si imitwe gusa ngo nibyo mu imitima n'iki yabikuragamo bivuze ko gashobora ko yacuruzaga hari bice by'abantu ngewe cyo nkeka ngewe nkibimenya byose naketse ko afite abandi bantu bandi yakoranaga nabo kuko n'umuturage no mu nteko ejo bundi yarimo avuga ati hari abantu bamere nabi kuwa kabiri we yavuga ko ari abantu bamere nabi bamutera b'abaturage nyine b'abaturanyi ariko ibyo ngibyo byo kwica nta muntu w'umuturage n'umwe wari ubimuziho ahubwo nyine hari ababibonye banabikekaga bumvaga n'urwo rusaku bagiye kuri ejo rero barazinduka baramuzana bahageze batangira kujya kureba bacukuye bavuga ko babonyemo 7 barakomeza baracukura bati tubonyemo 9 barinda babona abantu 12 hari igihe byabangwamo ko abakobwa bataka noneho abantu bagahurura yakumva abantu babaye benshi akamurekura umukobwa akatubwira ati yaranyishe hari igihe bamujyanaga ariko twari tukabona aragarutse ibintu dufite ihahamuka riteye ubwo ntago duhagaze bwuma turi kujijinga ntago turiho naho batubona ko tuhuzagurika urumva uyu muntu atuye bamufata bakamufunga haca mu minsi 2 bakongera bakamufungura ntumenye ngo yaje ate ubwo nuko twari tumutunze ubwo rw'ubugenzacyaha ribo aha duhagaze hari icyuka cyinshi cyane kinuka haranuka cyane iki ni icyongo rero acukuye akajya bajugunyamo bamwe bahacukura mugeze muhagerera oya nta muturage bemera guhagera namwe rugambira mugeze muri iki gitondo nuko twareberaga kure inyuma kunza bari abaturage ubwo se urumva ari ibintu ntago ari byo wowe muze mu kwita amabuye byaba byiza usabwe burumvikana byaba byiza murakoze cyane kadukomeza aha ngaha kuko mubibona iki nicyo gipangu ndakeka aha ngaha niyo nzu yabagamo umutekano mwaramutse neza komera cyane Yesu nashimwe iki nicyo gipangu yabagamo uwo mugabo yabaga ariko nta makuru ugiye mfite yaburetse avuge nta makuru dushaka nta kibazo